tubahaye ikaze. Iyi ni episode ya gatanu y'inkuru yitwa Ubuzima bwa Munyana. Muri episode ya kane, twumvise ko abarezi, abayobozi ndetse n'abanyeshuri muri rusange bari batangajwe n'ubuhanga Munyana yari afite nyuma y'ijambo yabagejejeho. Bari batangajwe n'ibitekerezo yatanze ku munsi wa mbere ageze muri icyo kigo. Muri izo nama ze, yibukije urubyiruko rugenzi rwe ko ari bo Rwanda rw'ejo, kandi ko nibaramuka bangiritse bakiri bato, urwo Rwanda rw'ejo hazaza rutazabona abarwitangira. Noneho reka dukomeze twumve iyi nkuru ya Munyana. Nubwo ubusanzwe abo banyeshuri bakundaga kurambirwa iyo babaga bari mu nama, siko muri iyo byari byagenze. Iyo nama yaravugiyemo ibintu bishishikaje cyane, kandi n'ibitekerezo byari byayitangiwemo nabyo byari ingirakamaro. Ubwo yari irangiye, basohotse muri icyo cyumba cy'inama, wabaye umwanya wo gusuhuzanya bundi bushya. Abanyeshuri bataherukanaga, by'umwihariko abafitanye ubucuti budasanzwe, bahoberanaga nk'abadaherukana. Ubu wabaye umwanya wo kubazanya uko ibiruhuko byagenze, abafite ibyo bari barapfuye bariyunga, abandi bo batangira kongera itafari ku bucuti bwabo. Icyakora ku banyeshuri bashya, cyari igihe gisa n'ikibereka ko bakeneye nabo kugira icyo bakora ngo bagire inshuti nshya. Nubwo na Munyana byari uko, ariko we wabonaga ko rwose ibye bitandukanye n'iby'abandi. We yari yegerewe na benshi bakamusuhuza kandi bakibwirana. Nanone nk'umukobwa mwiza, abasore biziho gutereta nabo bari babonye uburyo, batangira gusa n'abagerageza ngo barebe ko bakwegukana uwo mwana, babonaga ko ashobora kuzarwanirwa rukabura gice. Ubwo kandi mu gihe bamwe barimo baganira, abandi bari batangiye kwegera ameza, Munyana nawe yaje kugerwaho ajya mu cyuma gifatirwamo amafunguro mu buryo bwa rusange cyangwa refegitwari. Kuri ayo meza yari ariho asangiriraho na bagenzi be, bari bashyuritse Diane yanshutiye. Ubonaga rwose bamurangariye, mbese ubona ko wagira ngo si umwe muri bo. Umwe ni wo watinyutse amubwira iriri kumunika. Yaramubwiye ati, nkunda kumva bavuga ko abakobwa nta bitekerezo bizima tugira. Bavuga ko ibitekerezo by'abakobwa kenshi biba byerekeza ku mavuta meza, imyenda igezweho, ndetse n'abagabo cyangwa abasore dukunda. Ko rwose nta bitekerezo byubaka dushobora kugira. Ariko abantu batekereza batyo, baramutse bahuye nawe bakumva ibitekerezo bikurimo. Ntekereza ko bahita babona ko kuba umuntu ari umukobwa cyangwa ari umuhungu, ntaho bihurira n'imitekerereze ye. Ko ibitekerezo byiza bishobora kugirwa na buri muntu, bidasabye ko aba umukobwa cyangwa umuhungu. Munyana yahise abwira uwo munyeshuri mugenzi we ati, ibyo uvuga ni byo, kuko bamwe na bamwe baracyatekereza ko twe abakobwa cyangwa abagore nta bitekerezo byiza dufite cyangwa twagira. Kandi ikibabaje nuko ibyo wabiheraho ntaho bihuriye no kuba umuntu ari umukobwa. Ibitekerezo by'umukobwa n'umuhungu uramutse ubyanditse ahantu runaka, hanyuma ugasaba abantu gutahura niba babyanditse ari abahungu cyangwa ari abakobwa, wasanga abenshi bisanze ibyo bakekaga ko ari byo atari byo. Gusa nanone inshuti zanjye, nitwe tuzagira uruhare mu gusimbuza imitekerereze idupfobyamo idushyigikira. Ntabwo tuzabereka ko dushoboye tubicishije mu kwambara imyenda ihenze batuguriye, gutwara mu ntoki telefone baduhaye nk'impano, ndetse n'ibindi nk'ibyo twahawe n'abasore cyangwa abagabo. Ahubwo tuzabibereka dukoresheje ibikorwa byacu, niyo byaba bito ariko tukaba tuzi neza ko byavuye mu byuya byacu. Rwose dukwiye kumva ko abana b'abakobwa dufite inshingano zikomeye kuruta iza basaza bacu, kuko kuva kera abantu benshi batekerezaga ko nta kindi bashoboye uretse kubyara no kurera abo twabyaye. Bamwe banavuga ko umukobwa aramutse abyaye akabura umugabo cyangwa undi muntu umufasha, yahita apfa cyangwa akabaho nabi. Kandi koko iyo urebye ubona ko akenshi ariko biba bimeze. Ariko tugomba kugerageza tugahindura imyumvire. Niba koko twiyumvamo imbaraga z'imitekerereze nk'iza basaza bacu, turasabwa natwe kwerekana ko hari icyo dushoboye, tukagerageza kwigira
ntitwumve ko ibyiza byacu biri mu maboko y'abasore cyangwa abagabo badukunda, natwe tukumva ko hari icyo twakwigezaho bitabaye ngombwa ko dutegera amaboko abagabo cyangwa abasore. Rero bakobwa bagenzi banjye, turasabwa gufungura ibitekerezo tukabyerekeza kure hashoboka. Munyana yarakomeje kwereka abo bana ko ashoboye. Umunsi wakurikiye uwo, abanyeshuri bose babyutse kare bitegura kujya mu masomo. Munyana nawe yari yazindutse kare nk'umunyeshuri mushya kandi wifuzaga kubera abandi urugero. Ubwo yari amaze kwitegura no gufata ifunguro rya mu gitondo, yafashe inzira yerekeza mu ishuri, maze ahura na Nzabirinda wa musore wavukaga mu muryango utishoboye. Agiye kumusuhuza, undi aba yarangaye ntibasuhuzanye. Nyuma y'amasomo, abana wasangaga bidagadura mu buryo butandukanye. Munyana nawe yajyanye n'abandi muri iyo myidagaduro. Buriya kenshi usanga abantu twese dufite impano runaka, ariko kandi hari nabo usanga bafite impano zirenze imwe. Ubuhanga Munyana yari afite mu bijyanye n'ibitekerezo hari n'ahandi yari abufite. Uwo mwana yari afite indi mpano mu gukina umupira w'amaboko wa basket. Ushinzwe imikino muri icyo kigo nawe, kuko yabaga azi neza ko mu bana bashya bazanyaho harimo n'abafite impano mu mikino, yakoraga uko ashoboye akaba ari kumwe nabo areba impano bungutse. Ubwo rero yabonaga uburyo Munyana akina, yishimiye kuba bungutse uwo mwana, kuko yari agiye gutuma icyo kigo cyabo nacyo cyongera kugira intsinzi. Yakinaga basket bikarangaza nabo bari gukinana, babonaga uwo mwana adasanzwe. Ubwo ariko abari abo ku kibuga siko bose bari bazanywe no kureba umupira cyangwa kwidagadura, kuko harimo n'abandi bari baje aho rwose batari basanzwe bahaza, ahubwo baje bishakira kuvugana na Munyana. Ubwo Munyana yari abaye nk'uharira abandi ngo bakine, hari umwana waje aho yari yicaye amubwira ko hari umuntu umushaka. Munyana rero yararanganyije amaso ngo arebe ko yabona uwo umushaka, abona hari umusore wamanitse ukuboko hirya aho yari ari. Nuko nubwo nyine yumvaga adashaka kujyayo, arihangana ajyayo ngo yumve icyo uwo musore amushakira. Uwo musore wari umuhamagaje yitwaga Jimmy, nawe yari azwi cyane muri icyo kigo, yasaga naho ari we wihariye ibijyanye n'ubuhanzi bw'indirimbo muri icyo kigo. Iyo yatangiraga kubyina cyangwa se kuririmba, bagenzi be bahitaga bahinduka nk'abafana, kuko babonaga ko rwose abarenzeho. Ubusanzwe umuhanzi mu kigo cy'amashuri ubusanga akunzwe cyane, ariko Jimmy we yari afite ibindi yakundirwaga, kuko yari umusore w'uburanga kandi uvuka mu muryango wifite kandi akamenya kuganira. Abakobwa benshi babaga barwanira kuba inshuti nawe, ngo kuko iyo babaga bari kumwe yabaganirizaga bagatana n'irungu. Ibyo n'ibindi ntarondoye nibyo byagiraga uruhare mu gikundiro Jimmy yari afite, bigatuma arwanirwa n'abakobwa batari bake, kuko nta minsi yashira gutumvise ngo kanaka yarwanye na runaka bapfa Jimmy. Iyo nkuru rwose yari imaze kumenyerwa muri icyo kigo, umuntu ayumva nk'inkuru itangaje ariko nanone isanzwe. Umusore kandi yari afite agatsiko k'abandi banyeshuri bane yagendanaga nako, ariko ugasanga afashwe nk'umuyobozi wako, aho wabonaga umwe wahitaga ujya kuhashakira undi kuko batasiganaga. Ndetse n'icyo gihe ahamagaza Munyana yari yicaye hagati yabo bamugaragiye, wagira ngo n'umwami bimitse bakunze. Urebye nibyo twavuga kuri wa musore wari uhamagaje Munyana. None se mutekereza ko uwo musore yashakiraga iki Munyana? Ntimuzacikwe na episode ya gatandatu. Mwakoze rero, gihe mwari muri kumwe nitwa Dushimimana Samuel ndetse na mugenzi wanjye Umutoni Divine. Ubwo naho utaha, ariko niba utarakora subscribe rwose wibuke usiga ubikoze. Nta kiguzi bisaba kandi nta nubwo bigoye. Ngaho rero bikore.